Zirimo ziraganirwa z'abakinnyi bavuye muri Rayon Sport bavuga kwinjira muri APR Football Club, harimo Bugingo Hakim, hakabamo na Iraguha Haji. Ubu natubwira wenda niba hari n'izindi zahiye. APR imaze igihe. Harimo n'iya Ngabo Nziza Pacifique, uva muri nimero Polisi. 6 wa Polisi. Nibyo, APR buri imaze igihe yaraciye umurongo ku bakinnyi b'Abanyarwanda binjira muri APR, amafaranga batagomba kurenza n'ayo batajya munsi. Buriya akenshi bagura n'amafaranga amwe, ni miliyoni 20, ntawe uyarenza, ntawe uyajya munsi. Niyo baguze ba Baka, niyo bagiye bagura n'abandi bakinnyi bagiye bajyamo mu myaka yashize Ba b'Abanyarwanda. Jabel n'abandi. Bivuga ngo rero nka Iraguha Haji we byararangiye, kubera ko ni miliyoni 20 ari puru nazo nta kibazo Cyane, zifiteho. imyaka 2. Imyaka 2 yamaze no gusinya. Confirmé. Confirmation. Uwo ni umukinnyi uzakina muri Iraguha APR. Haji. Iraguha Haji ni umukinnyi wa APR. Ariko Hanyuma APR itinze kumusinyisha. Ejo bundi yari yagize ubwoba, ashaka gusaba imbabazi muri Rayon. Perezida tadashatse ngo kumugarura, baramubwiye ati: "Hafi, hafi, hafi, hafi." Tumwihorere, ubwo warajya muri APR. Haji yanasinye kera, kubera ko cyagiye kwa gatanu Rwanda Premier igihemba abakinnyi. Ndibuka ko Haji yaramubwiye ati: "Ariko ushaka ko namenye ko wasoza amasezerano, nabaca hano wiganira wakizi iwanjye muri Gorilla." Hagati Haji: "Byihorere, byihorere," ati: "Mfite ikipe namaze gusinyamo." Ariko nyine yavugaga APR. Hanyuma Bugingo Hakimu rero, Hakimu Bugingo nawe baraganiriye pe, hafi no gusinya, ariko arababwira ati: "Ngewe namaze kwanzura ko mugomba kuba miliyoni 25, 20 sinzishaka, mwongereho miliyoni 5." Dore rero impamvu ngiye kukubwira, aha niho zandani zibera, zandani ibere bera imeze neza. Impamvu yanze 20, ategereje ko bashyiraho 5, ni iyi ngiyi: APR ishobora gutandukana na Claude Niyo Mugabo akajya muri Azamu yo muri Tanzania. Cyane. Abantu bari muri camp y'Amavubi baranabizi rwose. Claude ari kubabwira ati: "Ishobora kuba ariyo saison ya nyuma nambara igitambaro cya captaincy muri APR, nkaba najya muri Claude ngo ari Tanzania." kwiga Igiswahili. Umuvandimwe rero yaritaye mu gutwi, aravuga ati: "Ah, niba Nzasiga kapitene agiye nandurira kujya muri Azamu, ninjye Munyarwanda uyoboye kuri gatatu, ubwo uzaba yakabye barampa 20 nk'iza Haji ziki, bampaye 25." Ubwo rero biranavugwa yuko rwose ku cyicaro cya APR hariya Kimihurura, amaze gutanga raporo, umwe mu babagira inama muri recrutement, nta n'ibanga ririmo, ni Eto. Cyane. Abwira ati: "Ariko baramaje bati: 'None se ko wa mukinnyi ari kwanga 20?'" Eto ngo aravuga ati: "Arasaba zingahe?" Ati: "N'eshanu." Ati: "25." Ati: "Ariko burya," ati, "mwayamuha." Kuva rero iyo siriya Eto ayifite, abajenerali miliyoni 5 ni amafaranga make cyane. Amafaranga Bati: make cyane. "Ngaho natware, byose ni kimwe, najyane." Umwana w'Umunyarwanda Najyane. n'ubundi ntazajya. Najyane yiyubakiremo akazu, Imbere. nazamu naguremo akabanza, nakundi nimumuhereze. Isoko ryo muri Tanzania riraza gukina abakinnyi benshi bo muri APR, kuko nta n'umunyezamu Paveri Nzira Kinondoni iramushaka. Muri KMC ashobora kujyana. Abantu ba Brazzaville bari kwandika ko ategereje telefone ya APR yo gukonfirima ko asohoka cyangwa bamwongerera gusa. Ubundi agahita Indi agenda. nkuru rero kwizigana, mu gihe Paveri asohoka nawe ajya muri Kinondoni, abantu bamenya ko muri APR Gilbert Barafinda Mugisha, APR nawe ngo irashaka kutamwongerera. Cyane. Kutamwongerera. Baravuga bati: "Uyu mukinnyi amaze kugira imyaka 30, hafi 31 igiye kugera mu byangombwa bya leta. Uyu mukinnyi ntabwo adukorera ibitego byinshi, nubwo yakinnye iyi saison nuko bakibanuka batari ku rwego rwo hejuru." APR ngo igiye kumanuka ku isoko ry'abanyamahanga, ngo irazana za ntwaro, icyo bita ruhonyanganda mu Kirundi, ama armes nucléaires. Ngo iravuga ati: "Turazana icyo bita ruhonyanganda, ba banyamahanga b'imiriro, ku buryo shampiyona ishobora kuzakinwa n'abanyamahanga umunani." APR aravuga ati: "Rero kuri iyo level igiye kuba ihari, ni umuriro wo kotera kure, Barafinda mu mureka agende." Ubwo Pacifique nawe ngo yasinye. Pacifique rwose kuva muri Polisi nawe biravuga ko yamaze gusinya mu kipe ya APR. Ubwo ni Umunyarwanda nyine bazanyemo Ubwo kugira ngo Barafinda bagire ibisubizo byinshi. Barafinda na Baka, ngo hari umuntu washatse kubabwira Rayon Sport nanone, ngo baramubwira ati: "Igirayo umuntu wese wanyuze muri APR, ibintu Mborenga dukoreye." Bati: "Ducanye impano n'umuntu wanyuze muri APR, ceceka bajya mu zindi kipe." Ati: "Ubwo Barafinda ibyo kutubwirana ba Baka ngo baza muri Rayon, mwibagirwe." Turabakunda.